Mwese wakoze cyane rero cyombwe byose nabyumvise kandi by'ingenzi nabifashe gusa nakubwiye kuva kera ko hari uko rukuba ko nkurundi mfite uburyo n'uwakurwanjye kandi niba ari nawe warasenye ntabwo bivuze ngo ushishikarize abandi ni amahitamo yawe urakagoryi kabisa umupfayongo uriya mugabo ugiye kuzamara imyaka n'imyaka mu buroko uramushakaho iki umva reka nigendere ariko munyitege ndatsigenda rwose genda siwirukanye ariko bitagamije kunyubakira hano nshaka kubyumva mu matwi yanjye kandi kindi niba warasenye ntugashikarize abubatse ingo zabo neza kumera nkawe ese ubundi utekereza ko amahitamo yawe ariyo meza Ntabwo bishoboka. Iminsi uriya mugore yasuzugwa irahagije narihanganye bihagije. Ariko reba umuntu w'umugabo ahantu nagezaho ngapfuka mu byibuze ngo ndebe ko nakubaka nk'abandi. Uguze ibintu yambwiye? Uzi ukuntu nasubijuza ibintu yankoreye? Ntabwo nzabyibagirwa. Ariko rero numva rureme. We kisha makeya ukabanya uburakari. Nibiba na ngombwa uzongera unamupfukamire nyine. Ngo? Erega uyobe ko afite ubuzima bwabeshe mu biganza bye. Reba wowe n'abana bawe. Reba njyewe n'umugore wanjye Mukaneza n'umwana wanjye. Tuse urimo n'ibiki. Igi. Uravuze ngo nkongera nkagira gute? Njyewe ururemesha mpfukamire uriya mugenga w'umugore. Njyewe. Jamais. Uriya mugore icyo wamukorera cyose ntashobora kunyurwa. Ntiwambwiye ngo bafite amakuru ibyo dukora? Yes. Ntiwambwiye ko ibintu byacu byose abizi? Cyane. Reka rumubwire igira umuntu umuvandimwe. Ndashaka kukubwira yuko kuva ibyo byose ari uko bimeze, tugomba gutoroka kandi tukabikora hakiri kare. Bitabaye ibyo akacu kashobotse. No, njye uramugore ndamuzi n'abanye nawe, uramugore mwita y'umuntu. Ariko se uri gupanika mu biki? Oui, allô. Et nina ha handi nakubwi. Sawugura hansanga. OK. Ibuma makaye nyine. Dansi. Akusi. Uyu mukuru muzanye ute muri se tak. Uzu muzanye ute muri bibintu kandi. Nusugira ngo tubigenze ibintu bimuzanye mute. Nusugiye he ugiye. Ibi ngibi ngiye ndi gukora ni inyungu zacu twese. Kandi nawe birakureba. Iki. Njyewe nakubwiye ko nta wundi mubano ugomba kugirana n'uriya mugore. Nakubwiye ko nta kintu na kimwe nongera kuvugana nawe. Ako uguze n'ikindi. Uzi n'ikindi. Sigarana nawe. Iki. Sigara uganira nawe ugikiza kuva muraza kukimbwira. Umukanya agiye kuza azamura kabuze. Atangira ntere hejuru ibintu byose bivangavange niturangiza dushwa n'ibintu bihinduka ibindi. Sigara nawe uraza kumbwira ikiza kuva mu gihe. None se agenda yawe uhise igihe. Rekana na agenda. Hari ubwo ngiye kure sinagaruka mu kanya uraza kumbwira icyabuze. Mwiriwe Higiro. Dasi mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Ese ruremesha ariye ko nzi neza ko mwari muri kumwe. Kino kirori ni iki?
Dasi yako ni karibu kwanza wanzu tuze baguye nakantu ko kunywa sibyo se urango gakiye aho genda mwakoka ariko nkubwiye ko nshaka uremesha none uremesha umufite mu biganza byanjye ni nka gafi nirobeye urabyumva neza kuntu bahagenze urumva ndamushaka none anyine umva dansi kumvikane ku kintu kimwe rwose ibyawe naruremesha tubishyize ku ruhande ko ndabiza ramusaje hano umwaterana amagambo ntiwumve n'ikintu naguhamagariye ngiye ruremesha nimugoroba yambwiye ikiganiro mwagiranye mu byukuri ne madashaka ko mwumvikana ngende tayari kukumva pe kandi ntugire ikibazo pe biri bugende neza ngiyewe ndi bukumve biri bugende neza turi bwumvikane pe okay amafaranga arahari miliyoni 10 zirahari ariko wumve ko nge naruremesha ubu tugiye guhangana ibyo yankora urabizi ko bingana ndananiwe ariko ubu ngubu nge nawe ariko dasi ngira ngo sinzi nimba utumvishe neza ibyo nakubwiye nakubwiye ko nashaka kumva ibyaruremesha nawe nge ni nge nawe turi kuganira kuki ugarura ruremesha yes lana yeah. Ego yeah, turi hano muri bingano. Nyura hano mu kikari niho twicaye. Yego. None se ubu ngo ninde uri guhamagara hano se? Hari undi dufitanye gahunda se? Ngo rana. Njya kuri reception cyane ndaje ngusange. Yeah. Rwose ibintu nk'ibyo ngiye ntago mbikunda. Kuki uvanga amadosiye ariko? Ngiye ni wowe nahamagaye nta wundi muntu. Uwo ngo araza kumara iki hano? Tujye tubabana bakuru kame ntago ari byo ngo baba ni sawa shabira aho nyine mba ndi gutekereza icyo nakora byanyobeye ejo sura hano uzansore tuganire mfashaka kugira inama pe mama yatangiye kunkeka ko mfitanye ibibazo n'umugabo wanjye kandi sinshaka kuyimwerurira yababara so muzi se ntago yakwemera ko nta ruhare mbifitemo muzi se imyumvire ye yumva ko nta mugabo mubi bahorega umva ahubwo ariko mpamagariramo kandi yari yambwiye ko ansura ushobora gusanga yahageze sawa akamufungurire ubwo rero dusubire ejo sawa merci sawa None se dasi uyu ngwino mwahoze muvugana kuri telefone uri kumurangira eh gitangaje muri byo ni ikihe ntugambezwa tujye gusangira wararebye ubona neza ubona nta handi hantu tuzongera guhurira nge nawe reka nkubwire rero ubu ndagufite gutya ntawe uzanshikira kugeza Yesu agarutse agenda mukigira abarokore n'amanyanga yawe nta n'isoni ufite umva rana twumvikane urabizi ntago nkunda agasuzuguro ntuze kunyishongora hano urwanyumva icyo mbona cyo ni uko wowe na dansira mufite umugambi wo kuza kutuzanaho iterabwoba he
Undi se ubundi murifuza iki? Niki mwifuza? Mutubwire icyo mwifuza. Ntabyo iryo terabwoba twe turwaye imitima. Ese ubundi reka mbabaze. Ayo makuru mufite ahwaye n'izo miliyoni 10. Na makuru bwoko ki? Ni makuru ki? Urumva ariko twayabarusha. Eh? Urareba ugasanga ariko twabarusha ibyo mwirirwamo. Wowe ntaga manyaga mwirirwamo muyazi. Nimuzane ayo mafaranga kakanya cyangwa dushire hanze business zanyu zose mukora. Sibyo mushaka? Ya, ubwo nyine namwe muraduha umwanya, iranze vugane na Ruremesha ubu. Nanjye ndaje mbaye igisubizo. Yumva se, uze neza. Kindi murebe. Hanyuma kuraza tumuti igisubizo, natwe tuba amahoro. Icyo dushaka ni amafaranga. Mukane kubera icyo mbeshi ubona ndi umwana abantu barabyiboneye igihe umugabo wawe agira impanuka mu bitaro barabibonye babibonye batese mama ntukagire ushinga amagambo y'abantu abantu barabeshye ubuse bavugaga bashingiye kuki umva mbese nanjye amaso yanjye yarampaye narabyiboneye ntago nje hano mu rugo rwawe nzanywe no kukubakira iyo ubona umugabo wawe nka Higiro atagushyira kuri konti wakenera amafaranga ntuyibe wayabona atagusinyiye ni ukuvuga ko hari ikibazo mbwiza ukuri nkugira inama nta kibazo mama nta kibazo rwose ni uko konti dusanzwe dukoresha amafaranga yari ariho yashizeho yasabaga ko dukoresha konti ya kampani kandi abifatanyije n'uriya mushuti we witwa Ruremesha ndagira ngo urabizi ko ari nawe yampaye uburyo ubwo niba udashaka kubimbwira byihurije ariko nibyo da nubundi umugore nugira ibanga ry'urugo ariko niba udashaka kubimbwira nka nyoko wakubyaye ntugire undi muntu ubibwira ariko mukane cyangwa urashaka kundema agatima nukuri nta kibazo mama kane biranshimishije cyane kuko nabitekerezaga ntabwo ariko mbibonye
ariko abantu baravuga wa mwana we baravuze umutima urankuka nkibaza ntumugabo nka higiro koko nzi yarahindutse ugira ubwoba mama nyine tubaza twatona hato ntitubura ako nibuka ko wigeze kumbwira ngo haziwe na zidakumanya amahembe kandi ko ntagomba gutekereza ko urugo ari paradizo cyangwa kudamarara ko urugo rwiza umuntu aruharanira rero tubazo ntitwabura ariko ntabwo nzemera gutsindwa ndishimye cyane pe nuko nuko rero umugabo nka higiro w'imfura rwose uzamubera umugore mwiza nawe uzabuhesheje ishema umuryango kandi mbikwizeyeho mama warakoze ubundi se nagira umubyeyi nkawe urugo rukananira rute ntabwo byashoboka ntabwo ari kumbyumva ngewe higi ntabwo ari kunyibyumva kuko ntabwo dushobora kwemerera abari abagore ngo batugaraguze agati nkaho turi abantu no barakize ukaza ukicara ngo miliyoni icumi ten million ariko uri kumva ukuntu ayo amafaranga angana ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka nana ndamuzi neza muki wanjye ndatasira ndamuzi nawe ni dayimoni itereye aho ngaho ni ntananana nta ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka shakisha makeya wawe oya cisha makeya rwose ngaho ibaze baramutse badushyize hasi urabona ribu itadusubiza ku isuka nako ni ugufungwa da kandi kuzavamo byazatugora higi nana ndamuzi neza akunda amafaranga ndasira nawe ndamuzi kuri kashi ikintu cyose wamubwira kirimo amafaranga yagikora ndabizi neza sibyo reka mugire inama nk'umuntu w'umugabo twebwe tugiye kugenda tubafate tubajandike muri za feri zacu urabizi twe dukora ibintu birimo amanyanga ntubizi turabafata tubibinjizemo neza tubice mu bwonko bicare bumve yuko bizinesi nayo ari iyabo icyo gihe rero turaba dufite ingingo imwe turengera yuko nta muntu n'umwe ushobora kugenda ngo turege cyangwa agire ikintu avuga kuko arabazi yuko nawe araba yirega araba ari umufatanyacyaha oya mani uremesha nawe ujye ushyira mu gaciro rwose nusu urabona bano bagore tubashyize muri diru zacu kuzatandukana nabo bizatworohera ni igihe kintu kizima wambwira twakorana nawe se hari ikintu utari kumva rero burayigira njye nakubwiye ntirana ndamuzi neza ndasira nawe ndamuzi kuri kashi ntabwo asanzwe nituramuka dukoze ikosa kuri kumbwira ngo tubahe amafaranga shimye yuko dufashe izo miliyoni icumi tukaziba oke tubahe miliyoni icumi baragiye ejo n'ejo bundi bazishinzemo umuheha baraziriye barazimaze nta kindi kizaba bazaza badutere hejuru batubwire ngo barashaka andi mafaranga siko se bizagenda reka twebwe tubafate tubacangacange wa mugani wawe umunsi uzica umubwire buke niba atari ukomeza nk'uko bivugaga akacu karashobotse umva njyewe nta kindi nakongera kubera nyine nzabibara mbibona igi ngiye kugenda mpamagarirana twicare muganirize arabizi neza ko ntashobora gukora feri iyo ariyo yose n'uriya mugore wanjye sibyo arabizi neza ko rwose tudashobora guhuza ko ikintu cyose namubwira rwose tutaca n'uwaka ntibishoboka ndagenda mufate ngiye mwice mu mutwe mwereke ukuntu ibintu bimeze mwiyegereze mwereke bizinesi mwinjize mu tuntu mutwe ngutwo rega buriya ntabwo izo miliyoni zose zigomba gupfa kugendera kuriya gusa ntabwo bishoboka kandi nawe urabizi rega buriya sinabura nanjye icyo nkuramo turamutse tubyemeranyijeho eee none se urabona ntakura nyine agatekerezo nanjye nkigira neza rega ntawamenya buriya ngeze ndahirirwa tegereze turebe nyine ushaka kutabwira telefone niba uzi ku bintu n'ikibazo nta kibazo agusubiza iki sinamwamye guhera kare namubwiye kuva kare ariko ndaza kumuhamagara rimukuka ubuze ntabwo mvuga ikinyarwanda nyitabe nyine umusobanurire neza uri gukora iki nyitabe umusobanurire namubwiye ko uhuze atongera no kuguhamagara kuko aragumya guhamagare abonye turogoye
ashangiye imaze no kumubona. Usuri mu biki? Nese wamwitabye? Itabiye telefone cyangwa izana ni kwitabye. Guhera ryanze. Naso. Ngiye wari wabonanza muri telefone yangu ngiye kwitaba. Ika telefone ubuzima bw'umuntu buri bwite. Eh. Ako Marvin. Cyangwa ngiye ndarambiwe. Ndarambe nta mwanya afite gutanga hano hagiye afite cyo gutanga. Ibyo ngiye mu byose nabikubwiye. Gahunda zanjye zose nazi kubwiye. Niba udashaka kunyumva no kukicya rero ndi kunigendere. Nta kibazo. Tumaranye imyaka ine. Ariko ngiye namba mbona nazi byawe. Reka nkubwire. Nakubwiye kuva A Z. Byose nabikubwiye nabikubwiye ku murongo. Deka ngiye nje kureba nyirinzu bishye n'amafaranga ibyanye ndabona ko byitaye mushinganye ntawe kureba kugirayo ahubwo se ahubwo je ndimo gutarambira ese undi hari aho urushaho gucuriza uri bubu ntazabona bakiyera nzababona nyine ahubwo urashaka kugenda kubya kuranya nyirinzu atanshika amasaha yagiye subiza byose sinabikubwiye aba basa cyane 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 asebe niba usinzi ni bintu numva biri kongana muri sana azuko ameze Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu es un peu plus de Sandira Kavisi.